Twizere ko mwakomeje kunogerwa na gahunda zose TV10 yakomeje kubagezaho. Mbahaye ikaze mu makuru mu Kinyarwanda, ni mu buryo burambuye na makuru mugiye kugezwaho nanjye Shemsa Uwimana, mfatanyije na Iva Emil ndetse n'itsinda rigari riri inyuma y'ayo makuru kugira ngo abagereho anoze. Mu izina ryabo bose, reka mbahe ikaze mbabwira ko Perezida wa Repubulika Paul Kagame avuga ko icyorezo cya COVID-19 cyashegeshe urwego rw'ubwikorezi bwo mu kirere, icyakora ngo rutangiye kuzahuka nubwo rutasubira uko rwahoze mbere y'icyo cyorezo. Icyakora ngo uru rwego ruri kuzahuka ku bufatanye bwa Qatar Airways na RwandAir. Ibi yabigarutseho mu ijambo yagejeje ku bitabiriye inama ya gatandatu yiga ku iterambere ry'ubwikorezi bwo mu kirere ku mugabane wa Afurika iri kubera mu Rwanda. The COVID pandemic severely affected the aviation industry worldwide. Icyorezo cya COVID-19 cyahungabanyije ubwikorezi bwo mu kirere. Byabaye ku isi yose ndetse na Afurika ntiyasigaye. Ariko kuri ubu ibintu biri gusubira mu buryo, nubwo bitaraba nk'uko byahoze. Kuri ubu RwandAir ishobora kugenda mu byerekezo 24 ndetse 19 muri byo nibyo muri Afurika, kandi turizera ko bizakomeza. Kuba dukorana na Qatar Airways nabyo bizongera ubushobozi bwa RwandAir, ndetse n'ikibuga cy'indege cya Bugesera kiri kubakwa. Ibi bizakomeza kongera ubushobozi mu bwikorezi. Into a regional hub for passengers and cargo. Tukiri ku makuru ajyanye n'umukuru w'igihugu, reka tubwire ko nyuma y'iyi nama Perezida wa Repubulika Paul Kagame yahise yerekeza muri Kenya, aho yitabiriye umuhango wo kurahira kwa William Ruto uherutse gutorerwa kuyobora iki gihugu, uteganyijwe kuba tariki ya 13 ni Nzeri muri mwaka 2022. Perezida Kagame akigera muri iki gihugu cya Kenya yagiranye ibiganiro na William Ruto byabereye mu mujyi wa Nairobi. Komeze n'andi makuru twabateguriye, reka tubabwire ko mu karere ka Rubavu abakora ubucuruzi bwa serivisi za mobile money icyarimwe no gucuruza amayinite bararira yo kwarika nyuma yo guhura n'abajura bakoresha ikoranabuhanga bakabacucura amafaranga yabo, banakwiyambaza kompanyi ya MTN bakorana nayo ikabasaba kubaga bakifasha. Aba barasaba ko serivisi bahabwa n'iyi kompanyi bakorana zanozwa mu gihe bahuye n'ikibazo cyo kwibwa muri ubwo buryo, bakaba bafashwa mu buryo bwihuse. Icyakora MTN itungwa agatoki yo siko ibibona, kuko ngo hari na bamwe mu ba agent barangara cyangwa se bagatanga umubare wabo w'ibanga bikaba byakorohereza ababiba. Ibyinshi kuri inkuru reka tubigizweho na Danton Gasigwa. MTN yarantereranye kuko yarambwiye ni nihangane kubw'ikibazo nagize nahuye nacyo. Ni ijwi rya Uwineza Gentille, umuturage wo mu karere ka Rubavu. Tumusanze mu isantere ya Mahoko, asanzwe akora ubucuruzi bwa serivisi za mobile money abamwita ba agenti. Akorana na kompanyi y'itumanaho ya MTN nk'uko bigaragarira no kwijire yambaye. Ni umwe mu baherutse gutuburirwa na bene ngango, gusa ngo ntibamushikuje telefone ye ngo biruke cyangwa ngo bamukore mu mufuka, batwara agera ku 280 baherutse kumwiba. Ahubwo ngo bamucunze inshuro zirenze imwe kugeza igihe bafatiye umubare we w'ibanga, ahasigaye bakoresha ubwenge bwabo. Uwineza ngo yagiye kumenya ko bamwibye umujura yamaze kugera yajya. Ni ikibazo uyu mugore ahuriyeho n'abandi bagenzi be nk'uko mubyumva mu buhamya bwabo. Hari umukiriya waje aje kugura amayinite, noneho akopera umubare wanjye w'ibanga nakoreshaga kuri mobile money. Nyuma yaho aragaruka, ubwo yaguze amayinite inshuro eshatu aragaruka umunsi wakurikiye ari mu gitondo. Noneho kuri mobile money yanjye hasigayeho amafaranga 180 ahita yiyoherereza, amuhaye telefoni ngo andikamo nimero z'amayinite aragiye kugura, ahita afata y'amafaranga yari ariho. Hanyuma ngiye gucenginga balance ndayibura, mpamagaye kuri MTN bambwira amazina ya nimero yagiyeho, bambwira ko yamaze no kuyabikuza.
barambwira ngo nihangane ku kibazo nagize uko nyine ndapfa umukiriye yaraje arambwira ati ndasimukadi ibaruye muri mobile mana afite ni mutizi yanje bamwoherereze hamo amafaranga nindangizanya mubikurira mahereza nimero yanje ayibaye uwo muntu urayamuhaye ashiraho naho uwo muntu ngo yari yayibye ubwo mugendebye ko ayo mafaranga nayabikura ngiye kuyareba ndayabura mbamagaye kuri MTN barambwira ngo bayakoreye rivasi ngo ninegere ngishamire inyegereye rimvashe mbageze mbuye na manager arambwira ngo ndakindu bamfasha ngo ninje kuri RIB kuri RIB naho mbageze barambwira ngo ndakindu bamfasha ngo nindangizo nimero ngo bazabikurikirana kugeza na n'ubu ndakindu banzubije ikibazo aba agenti ngo nuko iyo bahuye n'ikibazo nk'iki waburu wabaho ubutabazi bwihuse kugira ngo amafaranga yabagaruzwe mu maguru mashya bakivugira ko niyo bagerageje kwiyambaza kompanyi bakorana nayo ngo ibatere utwatsi kabasaba kubaga bakifasha yewe hari n'abavuga ko ngo biyambaje n'inzego z'ubutabera zibatera utwatsi bahitamo kwiyakira baraceceka bemera ibihombo iyo cyagiye nabonye ko bamuhaye serivisi mbi kubera ko babonye nimero y'amafaranga agiyeho hanyuma bakambwira ngo bamaze no kuyabikuza ngo ninihangane MTN yarantereranye kuko yarambwiye nihangane kubwo ikibazo nagize nahuye nacyo nta bundi bufasha bampaye utayabuze nageze no kuri RIB ndangaye ikirego ndagira icyo bamfashe ikivuzo cyanjye ni uko mwe baturenganura bakajya natwe baraduhereza serivisi ng'abakozi babo baraduteranaga cyane baraduteraniraga cyane kandi kuri RIB mwahera misi baturemesheje inama ngo ndagire umukozi wo muri MTN ngo uzaje uragira ibibazo ngo aje kubibabwira ngo tujye turigwariza aba baramfashije bakangira n'inama y'ukuntu nakurikirana uwo muntu wanyibye ese ko bavuga barambwiye ngo nihangane ngo ibyo bibaho ngo tugomba kuba maso ngo abamamye ngabo ngo barateye kompanyi ya MTN itungwa gatoki mu gutererana aba agenti nayo ishinja amwe mu ba agenti bayo ko bandari ku mubare w'ibanga bityo bigahereza icyo uwashaka kubiba mu buryo bworoshye ariko kandi nanone ngo namu agenti n'umwe wagannye iki kigo ngo abure guhabwa serivisi yemerewe n'amategeko uyu nitwa Herwa Antoine ashinzwe ireme rya serivisi muri MTN ko bakwiriye kwirinda gusangiza cyangwa mu gihe uri kubikuza amafaranga cyangwa uri kubikurira umuntu kugaragaza umubare wawe w'ibanga noneho kubijyanye yuko hari igihe aza kutubwira yuko yibwe nitumufashe ntabwo ari uko tuba tutamufashije umuejenti icyo abakwiriye gukora ni ukujya kuri MTN uko historiki itangwa ku buntu igaragaza ibikorwa byabayeho n'icyo gikorwa cyo kumwiba itangwa ku buntu ahubwo we akaba yumva ko wenda MTN ishobora kumubera nk'umwunganizi cyangwa kumuhagararira kandi muri mandate cyangwa ibyo MTN ishinzwe ntabwo mu bugenza cyangwa gukurikirana ibyaha biba birimo ubutubuzi nk'ubu ntibukorerwa aba agenti bonyine kuko hirya no hino mu gihugu hakunze kumvikana abanyarwanda bataka gutuburirwa binyuze mu buryo bw'ikoranabuhanga kugeza naho hari nabo batekera imitwe bikarangira amafaranga aribo bayoherereje abateka mutwe bitewe n'uburemere bw'ibinyoma babeshwe Dantoni Gasigwa TV Teni mu karere ka Rubavu arakoze cyane Danton Gasigwa naho nyuma y'amezi atandatu Banki Nkuru y'u Rwanda ifasha umwanzuro wo guhangana n'izamuka ry'ibiciro ku isoko binyuze mu kuzamura inyungu y'amafaranga baha ibigo by'imari n'amabanki imibare y'ikigo cy'igihugu cy'ibarurishamibare igaragaza ko ntacyo byafashije kuko ngo ibiciro byarushijeho kuzamuka abahanga mu bukungu bavuga ko ibyo biterwa n'uko iki kibazo kirenze ubushobozi bw'u Rwanda ndetse ngo gusaranganya umusaruro w'ubuhinzi imbere mu gihugu biracyarimo ibibazo bikomeye David Nzabonimpa arakomeza mu kwezi kwa kabiri 2022 nibwo Banki Nkuru y'igihugu yafashe umwanzuro wo gusubiza urwunguko rwayo kuri 5% ruvuye kuri 4.5%. Icyo cyemezo ngo cyari kigamije guhangana n'itumbagira ry'ibiciro ku isoko muri uko kwezi byari byarazamutse kuri 5.6% ndetse mu kwezi kwakurikiyeho bizamuka kuri 7.5%. Bigeze mu ntangiriro z'ukwezi kwa 8/2022 iyi banki yongeye kuzamura aya mafaranga yageza kuri 6%. Ariko nabwo ntibyawije ko imibare y'ikigo cy'igihugu cy'ibarurishamibare igaragaza ko ibiciro ku isoko mu kwezi kwa 8 byazamutse kuri 20.4% bivuye kuri 19.6% byo mu kwezi kwa 7. Iyo mibare ubwayo igaragaza ko iki cyemezo cya BNR gishobora kuba kitaraca intege umuvuduko w'itumbagira ry'ibiciro ku isoko. Dr. Fidele Mutemberezi, umuhanga mu bukungu,
avuga ko umusaruro w'iki cyemezo cya Bene rufata igihe kinini ariko ngo iki kibazo gishobora kuba kinarenze ubushobozi bw'igihugu. Ubundi umuntu akagombye akarindira nk'umwaka n'urugero, ariko ntibuza yuko abakurikiranira hafi nyine umunsi ku wundi evolution y'ibyo bintu ushobora kubikora jurnalieruma cyangwa se weekly cyangwa se monthly, none ukagenda ureba evolution yayo. Rero kigaragara nta effect bya birata. Rero mukibazo kuki bitarimo gutanga effect yihuse. Rero ikibite icyo mbona ngewe nahita nkubwira direct nshyize mu nyurabwenge yanjye, nuko iyi inflation dufite cyari izamuka ry'ibiciro ni ikibazo kirimo guturuka hanze BNR cyangwa se autorite monetera no mu Rwanda tudafiteho ububasha. Kuko niba igiciro cya essence cyazambutse kuri ubu mpuzamahanga, kandi essence twe ntayo ducukura ntayo duproduce kandi turayikindi, rero ibiciro iyo ngiyo tuguriye byazamutse byanze urumva nta kintu BNR yabikoraho, ibigura kuri ibyo biciro byazamutse nyine. So urumva iyo bimeze gutyo kira cyemezo cyo kuvuga ngo to directeur bayizamuye nta impact bigera kuri iyo ntuza. Barimo barahangana n'ikibazo u Rwanda nk'igihugu tudafitiyeho ububasha. Usibye ingingo y'izamuka ry'ibiciro rituruka mu mahanga, iyi mibare mishya y'ikigo cy'igihugu kibarurisha mibare irerekana ko ibiciro byo ku masoko yo mu byaro by'u Rwanda byazamutse ku rugero rwa 23.6%, nyamara mu mijyi byazamutse kuri 15.9%. Iri tumbagira ry'ibiciro byo ku masoko yo mu byaro bagaragaza ko rikomoka ku izamuka ry'ibiciro by'ibiribwa n'ibinyobwa bidasembuye byazamutse kuri 33.18%, ariko ku masoko yo mu mijyi ibyo biciro by'ibiribwa n'ibinyobwa bidasembuye byazamutse kuri 29.2%. Dr. Mutembereza avuga ko biterwa n'uko gahunda yo gusaranganya umusaruro mu gihugu urimo ibibazo bikomeye. Buriya rero hari ikindi kibazo buriya gihari rwego rw'igihugu gitoshye icyungo uko bimeze kose ntabwo igiciro cyayo cyazamuka cyane, kuko yenda icyo gihingwa gisanzwe kihari kihiganje supply iri hejuru, ariko hari ibidahari. Ni urugero yenda ushobora gusanga ibirayi nta bihaba cyangwa bihaba ari bike, ugasanga igiciro cy'ibirayi cyazamutse cyane gutyo nubwo ni problem ijyana na distribution. Kuvana ibicuruzwa bimwe aho byera bakabigeza ahandi muri kwa guhererekanya umusaruro mu bice bitewe n'aho byera. Yes, wabitoye nuko nguko nicyo kibazo gihari. Aha produce ikintu kiniki normaloma igiciro cyagombye kuba kiri munsi paraporo y'ahandi, iyo biri do contraire sa veut dire aba ari ikibazo mu bihugu byifite bishoboye ahenenye batoke n'ibiciro byazamutse. Ariko reka turebe kugera turengera abaturage abakozi reka tubazamurire salaire cyangwa mu bihugu byacu nyine kubera kuba bifite ibibazo n'undi bya cash ntago byapfa gukorwa gutyo. Abahanga bagaragaza ko hakenewe ingamba zo kongera umusaruro w'ubuhinzi ndetse ngo hakajyaho n'uburyo bufatika bwo kugeza uwo umusaruro ku masoko yo mu gihugu hose. Ibyo kandi bikanajyana no kunganira abacuruzi banini kugira ngo bifashe abaturage kubona ibicuruzwa by'ibanze ku giciro gito, bitagenze bityo ngo ubuzima bwa rubanda rugufi burarushaho kujya mu kaga. Defense Nsabanima, TV10. Ikaze nanone mu makuru ya TV10. Ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuhinzi n'ubworozi RAB ubwo cyitabaga komisiyo ishinzwe gukurikirana imikoreshereze y'imari n'umutungo by'igihugu PAC, banenzwe kuba umushinga wo gutunganya inyama wa Gako Beef waradindiye aho hagombaga kujya habagwa inka zigera kuri 300 ku munsi, ariko ngo hakabagwa iziri hagati ya 12 na 20 buri cyumweru. Mugenzi wacu Juventine Muragije Maria yabikurikiranye. Ubwo ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuhinzi n'ubworozi RAB cyitabaga komisiyo ishinzwe gukurikirana imikoreshereze y'imari n'umutungo by'igihugu, cyagaragarijwe amakosa yiganjemo ajyanye n'itangwa ry'amasoko yatanzwe maze bigateza igihombo. Hari kandi n'umushinga wo gutunganya inyama wa Gako Beef. Uyu mushinga watangijwe muri 2014 bwo kubona umusaruro mwiza w'inyama mu Rwanda maze zikajya zoherezwa hanze y'u Rwanda. Guverinoma yari yashoye magera kuri $1,164,000,000. Aya yose yagombaga gukoreshwa mu bwubatsi bw'ibikorwa remezo birimo imihanda, amazi n'amashanyarazi. Ibi ni byo abadepite bagize PAC bahereyeho babaza umuyobozi wa Gakomiti n'uwarabungirije aho iki kibazo kigeze, maze babisubiza muri aya magambo. Hari ibyo basanze bitaremeze neza cyane cyane iyo bya infrastructure. Igice kimwe muri iyo mihanda cyari gisa nk'icyasibabye koko mu ruhande rumwe rwo hagana hasi y'iku Burundi n'imihanda imwe yo hagati. Nk'imvura yaguye turasibura tukamenteringa tubanaho ibyatsi, ariko nyuma y'ibisinga turagire kamera nanone ubwo bigasaba ko ari ikintu duhozaho cya buri gihe. Ariko nyuma y'icyo gihe ngira ngo
timya kwa nyakotajina yongeye kudusura n'amafoto arabigaragaza basanze ko nyuma y'ibyumweru bibiri imihanda yose yari isukuye imeze neza twaraharuye ibyo gere byo duhozaho bya buri munsi bihora natwara amafaranga atari makeya kugerekeye iby'imihanda itangana niyo yari iteganyijwe mu masezerano ibyo wenda biraza kuza kugenzurwa yabutumenye neza imiterere yabyo mu by'ukuri kampani yashyizweho uyu murakora neza ariko ahari hakirimo ikibazo cy'uko kuko izi waho zazirukire muri liability period zazishyira kuri responsibility ya RAB ziri no kuri no kuvuga ngo ni kuri client wa RAB twari tutarabihandi ngo va kuri kampani so mu nama twakoze yo kugira ngo ari nayo yatanze umurongo w'uburyo izi no powerhouses zikosowe ko zazikiri muri liability period twumvikanye ko ibi byose bizaba byarangiye muri mu byumweru bitandatu abadepite bagize pake bavuze ko uyu mushinga buri mwaka utangaho miliyari enye zisaga ariko ngo ntiwunguka kuko agaruka angana na miliyoni 130 zisagaho gatoya ikindi bagaragaje ngo nuko uyu mushinga utangira bateganyaga ko buri munsi hazajya habagwa inka 300 ariko ngo buhabagwa n'izitageze kuri 20 mu cyumweru bakaba basabye inzego zitandukanye gukurikiranira hafi umushinga amakuru menshi twahawe mu myaka 2 ububona yenda komera nk'aharamo nimba mu byukuri muri target bagomaga kubaga inka 300 ku munsi ubu noneho bakaba babaga inka ziri hagati ya 14 na 20 mu cyumweru murumva iyo range ahantu iherereye akaba kandi tubwiye ko bazatangira kwunguka mu myaka 6 bahereye kuri 2021 ubu turangije ururete imyaka 2 hasigaye imyaka 4 yonyine warebeye expense ya miliyari enye na income ya miliyoni 130 wabigereranya ukumva ntabwo biri kugereranywa ndetse no muri phase ya 2 umuhanda wagomba kuba ufite metero 6.5 ariko ubwo ubugenzuzi bwajyagayo bwasanze imihanda ifite metero 5.8 kandi amafaranga yose yarishyuwe utarakivaho urumva umuhanda ukwiye kuba ufite bavuze ko wagomba kuba ufite 6.5 ukagira 5.5 umunani urumva ni n'ubugari bwa 70 cm zivuyeho ariko hakishyurwa ingengo y'imari yose ukavuga uti timu yacu abakurikiranye imirimo bagaragaza ko byuzuye natwe turabona ko byuzuye na RTDA tugiye gukorana nayo ubwo se nimukorana nayo mugasanga umuhanda utujuje ubugari kandi mwarishyuye kuki mutakoranye nayo ngo mubanze mu mupime koko murebe ibindi bibazo byagaragajwe na raporo y'umugenzuzi mukuru w'imari ya leta ni ukuba mu byagombaga kubakwa aho uyu mushinga ukorera harimo imihanda yagombaga kubakwa na RAB ariko ngo umuhanda wagombaga kuba metero 6.5 abadepite n'umugenzuzi mukuru w'imari ya leta basanze ari metero 5.5 kandi ngo wari wahawe isoko ryo kubaka yishyuwe amafaranga yose hatitawe ko wubatse yatanze utujuje ingano z'uwasabwaga twerekeze mu ntara y'amajyepfo aho hari bamwe mu bakorana n'ibigo by'imari basaba ko amafaranga yitwa aya komisiyo basabwa gutanga iyo bagiye gusaba inguzanyo yakurwaho kuko ngo n'ubundi baba ayo baba bagiye gutanga nk'ingwate arusha agaciro inguzanyo baba bagiye gusaba kuri ibi abanyamabanki bavuga ko iyi ari gahunda ya leta ariko ko nabo bakwemera ko hari ubwo bibera imbogamizi abaturage ariko ngo bakomeza kubikoraho ubuvugizi mu nzego zibishinzwe nk'uko tubigezweho na Pacific Naturitiman aya mafaranga amwe mu baturage bavuga ko ababera imbogamizi iyo bagiye gusaba inguzanyo mu bigo by'imari nayitwa kosiyo umuturage asabwa gutanga mbere y'uko ashyikirizwa inguzanyo aba yasabye kuri bamwe ngo nta mpamvu yo gusabwa kwishyura aya mafaranga kuko ngo baba basabwe gutanga ingwate irengeje agaciro inguzanyo baba bagiye guhabwa tugiye kuyaka rero badusaba kuzana kosiyo mbere y'uko uhabwa amafaranga waka inguzanyo ni ukuvuga ngo rero ugomba kujya kugira gute ushaka kosiyo abenshi rero muri twe hari ijya amafaranga uba utayicaranye bikaba ngombwa kujya kuguza amafaranga hanze uzungukira kugira ngo ubashe kubona kosiyo kugira ngo uhabwe ya nguzanyo icyo gihe rero iyo uhawe inguzanyo bigaragara ko ibipfuye uba ugomba gukuraho ya mafaranga ujya kwishyura wa muntu waguhaye kosiyo
ukajya no gutanga n'inyungu wateganyije kumuha kuko ntago waya mwaka ako kanya umutunguye utamuha inyungu. Icyo gihe inguzanyo yawe nimba watse 100,000 yukuye 10,000 wagujije bya kosiyo ugakuraho n'inyungu ya wabyungukiye yo watse 100,000 ntabwo wakiri 100,000 umushinga wapfuye. Twe twumvaga ku bwacu ayo mafaranga ya kosiyo yakurwaho kuko nubundi ngwate tuba twatanze ibifite agaciro karenze inguzanyo twatse kuko abahaje abatekinisiye bagomba gusura ingwate ingwate rero tuba twatanze ibirenze amafaranga y'inguzanyo twatse. Bamwe mu banyamabanki bavuga ko hari ubwo ikosi ibera imbogamiza umuturage usaba inguzanyo icyakora ngo bakomeza kubigaragariza inzego zibishinzwe kugira ngo harebwe icyakorwa. Uyu ni umukundwa Godanse umucungamutungo wa Sako y'umurenge wa Huye imwe mu zifite abanyamuryango binubira iki kibazo. Kuri icyo kibazo ngo yamumbajije cya garanti dusigana muri Sako iyo garanti yari gahunda ya leta yo gusiga garanti kuri konti z'abakiriya batse inguzanyo. Kuri icyo kibazo rero cyeka komite iteranye ikaba ariyo yaseya iterana ikabyemeza ko iyo garanti ivaho yamara guterana ikabishyikiriza Assemblée Générale bakabyigaho bakareba ko iyo koso yavanwa. Iyo tuganiye n'abakiriya batubwira ko bibabangamiye. Ubusanzwe ikosi y'ibigo by'imari bisaba umuturage wifuza inguzanyo ibigomba kungana n'10% by'amafaranga asaba akazayasubizwa mu gihe arangije kwishyura inguzanyo yahawe yose ari nabyo bituma bamwe ngo bihutira kujya kuguzaguza hirya no hino bamwe bakanisanga mu bihombo bitewe n'amafaranga baba bahawe n'abandi baturage afite inyungu z'umurengera ibyo bisi Banki Lambert. Pacifique Ntakirutimana, TV10 mu ntara y'Amajyepfo. Yakoze cyane Pacifique na Kirutimana. Naho abaturage batujwe mu mudugudu w'icyitegererezo wa Gatovu mu kagari ka Rungu umurenge wa Gataraga bavuga ko bubakiwe ibigega bya biyogaze ariko bakibaza impamvu byubatswe mu gihe batigeze bahabwa inka kandi baratujwe muri uyu mudugudu bose batishoboye ku buryo babasha kuzigurira. Byinshi kuri inkuru reka tubigezweho na Emmanuel Ndahaye. Umushinga wa biyogaze watangiye mu Rwanda mu mwaka wa 2006 nk'uburyo bwo gushaka ingufu zakoreshwa mu guteka mu bice by'icyaro hifashishijwe amase y'inka ndetse leta igenda ishoramo amafaranga menshi. Gusa uyu mushinga ntiwahwemye kumvikanamo ibibazo byinshi nk'uko byanagiye bigarukwaho muri raporo z'abadepite bagize komisiyo ishinzwe gukurikirana imikoreshereze y'imari n'umutungo by'igihugu PAC. Bagiye bagaragaza ko uyu mushinga udatanga umusaruro nk'uko bikwiye kugeza ubu ibibazo bikaba bikigaragara. Umudugudu w'icyitegererezo wa Gatovu uri mu kagari ka Rungu umurenge wa Gataraga mu karere ka Musanze wubatswe mu byiciro bibiri ndetse abatujwe mu cyiciro cya mbere bawumazemo imyaka 5 bemerewe guhabwa inka 2 kugira ngo babashe gukoresha neza biyogazi ku ikubitiro bahawe inka imwe. None ubu ngo abenshi izi biyogazi ntizigikora. Biyogazi yarahagaze byarapfuye ntabwo ikora. Ni mu gihe imiryango itishoboye yatujwe muri uyu mudugudu mu cyiciro cya kabiri imazemo imyaka 3 ivuga ko itigeze ihabwa inka n'imwe kandi yarubakiwe biyogaze ikavuga ko igorwa cyane no guteka kuko ari imiryango isanzwe ikennye. Biyogaze ntabwo tuyicana kubera ko tutagira amase kandi amase nibwo gacana biyogaze. Iyo twabuze udushagari two gucana turazaga tugagira mu ntuza muri biyogaze tugasuka mu tuzi kugira ngo tubone uko ducana. Ducana mu kwezi mo rimwe ariko nabwo ntibisha nta mase tugira ngo tube ducana biyogaze nk'abandi. Ramuri Janvier wo akarere ka Musanze avuga ko hari gahunda yo kugenda bareba ibibazo bya biyogaze cyane cyane muri iyi midugudu kugira ngo bishakirwe umuti kandi ngo abaturage bagakangurirwa kuzifata neza. Nyuma y'uko inshingano zo gukurikirana gahunda ya biyogaze zeguriwe uturere mu mwaka wa 2016 ndetse sosiyete y'u Rwanda ishinzwe ingufu REG igahabwa inshingano zo gutanga ubufasha mu bya tekinike, raporo y'igenzura ry'umwaka wa 2019-2020 yakorewe REG EDCL igaragaza ko 52% bya biyogaze zubatswe zidakora ndetse ubwo yitabaga komisiyo ishinzwe gukurikirana imikoreshereze y'imari n'umutungo by'igihugu mu nteko ishinga amategeko PAC. Mu kwezi kwa gatatu uyu mwaka minisitiri w'ibikorwa remezo Dr Nsabimana Ernest yavuze ko bitarenze ukwezi kwa gatandatu uyu mwaka hazamenyekana ikibazo cya buri biyogaze yubatswe kugira ngo gikemuke.
Kuri iki kibazo cya biogaze umuyobozi ushinzwe ibicanwa mu kigo gishinzwe ingufu z'amashanyarazi REG Oweste Niyonsaba mu kiganiro amakuru yihariye yavuze ko hari ingamba zafashwe mu gukemura iki kibazo. Murakoze nk'uko mu nkuru babivuze umunyamakuru yavuze neza bimaze kugaragara ko biogaze zitanga umusaruro nk'uko byari byitezwe hafashwe gahunda yuko noneho twakora isesengura ryimbitse tukagera kuri buri rugo rutunze biogaze tukareba ikibazo gihari kimwe rero mu bibazo byagaragaye iyo raporo yarakozwe irahari iri umunyamakuru yavugaga kuva mu kwezi kwa gatanu noneho bigaragara ko harimo ibyiciro bitandukanye by'ibibazo bituma biogaze itagera ku musaruro harimo kiriya hari abaturage batunze bubakiwe biogaze ariko badatunze inka hari abigeze kuba bazifite ariko uyu munsi bakaba batakizifite hari umushinga nk'uriya wagutse ni ukureba muri rusange by'umwihariko ku mushinga ubwawo hari hateganyijwe iki ni uwuhe mufatanyabikorwa wagomba gutanga inka wagomba kubaka biogaze ashobora kuba yarazubatse wundi wajyaga gutanga inka akaba atazitanze ibyo byose rero birahari muri raporo ku buryo ugiye mu rugo ibunaka umbajije uti urugo rw'aha n'aha n'aha harimo biogaze ifite ikibazo cyaba ari ikihe muri iyo raporo wajyamo ukabibona noneho rero bimaze kugaragara ubu inzego ziri gukorana kugira ngo turebe igisubizo gishobora kuboneka kuri buri kibazo cyagaragaye nanone ariko hari aho bavuze ku mikoreshereze ya biogaze ni ukuvuga ko bayifite bakaba bafite n'inka icya mbere inka niyo itanga ibijya mu kigega cya biogaze kugira ngo biogaze iboneke iyo nka rero kugira ngo ibitange ni uko iba yariye neza kandi yanyuye n'amazi ahagije hari aho twageze rero tugasanga inka zirahari ariko ntizifashwe neza bityo ntizishobora gutanga bya bindi bigomba kujya mu kigega cya biogaze kugira ngo ikore neza hakaba abandi baba bifite byose uko byakabaye bikenewe ariko akabanza agakuraho bimwe akajyana mu murima akabona gufata ibindi agashyira mu kigega cya biogaze abase badafite inka bo aba badafite inka ni ukureba by'umwihariko hariya bavuze kimwe n'ahandi mu nzego z'ibanze baba bafite uko babikurikirana ku buryo bareba wa muntu wagombaga gutanga inka cyangwa se uwo mushinga uko wari uteganyijwe warakozwe niba utarakozwe byagenda bite kugira ngo izo nka zagombye kuba zaratanzwe icyo gihe zitanga ubu ngubu iyo raporo se naho mu gihe amatora y'abagize komite y'abunzi yegereje hari abaturage bo mu mirenge itandukanye y'akarere ka Rusizi banenga bamwe mu bunzi kubera kwaka ruswa y'ababuranyi bikagira ingaruka ku mikirize y'imanza ndetse no gutinda gutanga imyanzuro y'imanza ni mu gihe umuryango urwanya ruswa n'akarengane ukangurira abaturage kuzashishoza bagatora inyangamugayo mu matora y'abunzi ari hafi gutangira inkuru irambuye na Jean de Dieu Ndayisaba Ugwego kumurenge yewe nanjye nagiye gutanga ubuhamya twatangajwe nuko twumvise ngo aratsinzwe kandi ibimenyetso bigaragara uyu numwe muri abo baturage ugaruka ku kuba yaratunguwe n'imikirize y'urubanza rwaciwe n'abunzi b'umurenge wa Nyakabuye muhora cyeso range ni umuturage wo muri uyu murenge uvuga ko yatsinze urubanza ku rwego rw'abunzi b'akagari uwo baburanaga kajurira ku rwego rw'abunzi b'umurenge nabo bakamwaka amafaranga 100,000 ngo bakunde banzure katsinze atayabahaye atsindwa urwo rubanza tugeze mu nzu y'umurenge turaburana badutuma abatangabuhamya abatangabuhamya turabajyana barabivuga bamaze kubivuga noneho abayunzi ba umurenge baranyihererana bangu ati genda udushakira amafaranga 100,000 ndabwo ati amafaranga 100,000 nanjye ntaho nayakura ntabwo njya kugereka amafaranga kukuri nta mafaranga mbahereza amafaranga narayabimye amafaranga amaze kuyabima barambwira ati kugira ngo tuzanzure ko batsinze duhereza amafaranga 100,000 ndabwo ati nta n'igiceri cy'icumi ngiye nabahereza muzacura ubanza mukoresheje ukuri ntibazitesha agaciro banzura ko njyewe natsinzwe undi muturage unenga imikorere y'abunzi ni Ntawigira Florian utuye mu murenge wa Gihundwe wavuga ko abunzi b'uwo murenge ngo batesheje agaciro kashe mpuruza y'urubanza yari yatsinze ku rwego rw'abunzi b'akagari n'ubundi ariko nubwo yongeye gutsindura urubanza avuga ko abunzi b'uyu murenge bamusiragije abaka imyanzuro y'uru rubanza narabyihanganiye kuko nawe ntawuburana n'umuhamba narabyihanganiye nyine basubirishamo urubanza na kashe munza nyiryamanye narayigishye 10,000 urubanza barusubiramo aho kugeza iki gishye naranarutsindiye ariko imyanzuro banze kuyimpereza imyanzuro rero ngiye ubugira kangahe bambwira ngo nze gufata umwanzuro nagera bakambwira ngo ntabwo barawutegura ngataha bibaye nk'inshuro nk'eshatu ngenda njya gufata umwanzuro bampereza randevu nagera bakambwira ngo nindeke kwicara ngo kuko ngo ne kuguma aho ngaho ngo umwanzuro ntibarawutegura umuyobozi nshingwabikorwa w'umuryango urwanya ruswa n'akarengane mu Rwanda Apollinaire Mupiganyi wasaba abaturage gushishoza bakazatora inyangamugayo mu matora y'abunzi yegereje kuko wasanga umuntu udafite ubunyangamugayo n'ubundi abaturage
baba basanzwe bamuzi. Ubwa mbere mu rwego rw'abunzi n'urwego rwafashije mu by'ukuri gutanga ubutabera cyangwa gukemura amakimbirane cyane cyane abaturage bagenda bahura nayo. Ariko nanone nk'uko mwarimu bivuze nta byera ngo gute, hari bamwe muri bo batefite ku izo nshingano zabo bakazajya bumva yuko batanga serivisi cyangwa se baha ubutabera abaturage ari uko batanze ikintu, batanze akantu nk'uko bakunda kubyita ruswa. Ngira ngo mu matora ateganijwe icyo abaturage twabakangurira ubwaga ni uko ruriya rwego turarukeneye, ni urwego rufite akamaro cyane mu gihugu cyacu. Ariko nanone ntabwo tugomba kwihangana bariya bagize iryo zina bangiza umusanzu abunzi batanga mu kugeza ku butabera bwunga mu muryango nyarwanda. Icyo abaturage bakora ni uko ni ugushishoza mu batora. Akenshi abantu basaba za ruswa n'abantu baba basanzwe bazwi no muri sosiyete yuko nta bunyangamugayo buzuye bafite. Imwe mu ngaruka z'imikorere idahwitse ku bunzi ni ukwisanga mu nkiko kw'aburanyi bakabaye barunzwe n'uru rwego, ibi bigatwara umwanya ndetse n'ubushobozi ku baturage akenshi baba badafite amikoro. Amatora y'abunzi ateganyijwe ku ya 17 nzeru uyu mwaka yakabaye yarabaye mbere ariko yegejwe inyuma kubera icyorezo cya COVID-19. Baranga kugira ngo tuzanzure ko batsinze duhereza amafaranga 100,000 ndabaga ati ndani igiceri cy'icumi ngiye nabahereza. Radio TV 10 mu karere ka Rusizi, Ngendi Jean de Dieu Ndayisaba. Namakuru ya TV10 mukomeje gukurikira. Reka tubwire ko kuri wa mbere RIB yashyize ahagaragara abakozi ba RSSB yataye muri yombi. Ese abo ni bande, bakurikiranyweho iki? Turabibwirwa na Dr. Murangira Thierry, ni umuvugizi w'urwego rw'ubugenzacyaha RIB. Tariki ya 5 Nzeri uyu mwaka RIB yafunze abakozi bane bakoraga mu bitaro, aribo Dr. Nzaramba Theonest, umuyobozi mukuru w'ibitaro bya Mibirizi, Nkurikiye Domitien, umukozi wa RSSB ushinzwe kugenzura inyemezabwishyu arizo fakturi mu bitaro bya Mibirizi, Bigirimana Placide, umukozi wa RSSB ushinzwe kugenzura inyemezabwishyu mu kigo nderabuzima cya Gihundwe, Nsengiyumva Emmanuel, umuyobozi wa RSSB ushinzwe kugenzura inyemezabwishyu ku kigo nderabuzima cya Nkanka. Abakozi uko ari bane bakurikiranyweho ibyaha bibiri: gukoresha inyandiko mpimbano, akaba ari icyaha giteganywa kandi gihanwa n'ingingo ya 276 y'itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange. Icyaha cya kabiri: kunyereza umutungo, akaba ari icyaha giteganywa kandi gihanwa n'ingingo ya 10 y'itegeko ryerekeye kurwanya ruswa. Ibi byaha bikaba byarakozwe mu bihe bitandukanye byo mu myaka y'ibihumbi 2020 kugera 2022, aho bagiye bakoresha inyandiko mpimbano zigaragaza ko bagiye mu butumwa bw'akazi kandi binyuranye n'ukuri, ndetse no gukora inyemezabwishyu arizo fakturi zigaragaza ko ibitaro byatanze serivisi z'ubuvuzi kandi atari ukuri. Iperereza rikaba rigaragaza ko amafaranga arenga miliyoni 30 y'amanyarwanda yanyerejwe muri ubwo buryo. Ibyo byaha byose byakorwaga ku bwumvikane hagati y'umuyobozi mukuru w'ibitaro by'abakozi n'abakozi ba RSSB bashinzwe kugenzura inyemezabwishyu. Ibi byose bikaba byarabereye mu karere ka Rusizi, umurenge wa Gashonga, aho ibitaro biherereye. Dosiye yabo ikaba yoherejwe mu bushinjacyaha. Ubutumwa itanga ubutumwa bwo kuburira abakozi n'abakoresha, cyane cyane abakozi mu nzego za leta, ko guhabwa amafaranga y'ubutumwa kandi utayigiyemo warangiza ugasinyisha nk'aho wagiye mu butumwa bw'akazi ari icyaha cyo gukoresha inyandiko mpimbano, ndetse akenshi biherekezwa n'icyaha cyo kunyereza umutungo. Kuri uyu wa mbere, i Dar es Salaam muri Tanzania hatangiye inama igamije kureba uko abagore n'urubyiruko bo ku mugabane wa Afurika bari mu bucuruzi bafashwa. Ni inama yateguwe ku bufatanye n'ubunyamabanga bw'isoko rusange rya Afurika, ni mu gihe imibare y'umuryango w'abibumbye yerekana ko 70% y'ubucuruzi butemewe bukorwa mu bihugu bimwe na bimwe ku mugabane wa Afurika bukorwa n'abagore ndetse n'urubyiruko. Inama yatangijwe ku mugaragaro na Perezida wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, yasabye abakuru b'ibihugu kurushaho kubashyigikira. Denise Mbabazi Mpambara yayikurikiranye. Kuri uyu wa mbere nibwo i Dar es Salaam muri Tanzania hatangiye inama y'iminsi itatu. Ni inama igaruka ku buryo bwo guteza imbere abagore ndetse n'urubyiruko bari mu bikorwa by'ubucuruzi hirya no hino ku mugabane wa Afurika. Ni inama rero yatangijwe kuri uyu wa mbere, itangizwa na Perezida wa Tanzania ni Samia Suluhu Hassan mu ijambo rye
Murenge akaba yagaragaje ko abagore n'urubyiruko ari bamwe mu bafite ubushobozi bwo kuba bakora ndetse bagateza imbere imiryango yabo bikaba byanagera ku gihugu ndetse no ku mugabane wa Afrika muri rusange. Asaba ko hakomeza gukorwa ndetse no kongerwa imbaraga mu bikorwa bitandukanye byose biteza imbere umugabane wa Afrika. Mu bandi bitabiriye iyi nama by'umwihariko kuri uyu munsi wayo wa mbere harimo Dr. Monique Nsanzabaganwa, nawe rero akaba yagaragaje ko abagore urubyiruko ari bamwe mu bafite ubushobozi bwo kugira icyo bakora mu guhindura ubukungu ndetse no kuzamura iterambere ry'umugabane wa Afrika. Agaragaza ko hari intego yuko mu mwaka w'2030 abagore bagera kuri miliyoni 10 byibura bagomba kuzaba bari mu bikorwa by'ubucuruzi. Iyo mpamvu rero cyangwa se iyo ntego kugira ngo ibe yagerwaho nta kindi bisaba ko abagore bafashwa. Nyamara hagati aho hari imibare y'umuryango w'abibumbye igaragaza ko hagati ya 70% na 80% y'abakora ubucuruzi butemewe mu bihugu bitandukanye hirya no hino ku mugabane wa Afrika ubucuruzi bukorwa n'abagore ndetse n'urubyiruko. Nyamara baramutse batewe inkunga bagafashwa ndetse bakanahugurwa ibi byahinduka bikagira n'uruhare mu bijyanye n'imihahiranire ku mugabane wa Afrika. Ibi kandi ni nabyo byashimangiwe n'umunyamabanga mukuru w'isoko rusange rya Afrika, ni nyakubahwa wa Mkele Mene, wavuze ko abagore koko urubyiruko nka bamwe mu bafite imbaraga ndetse benshi ku mugabane wa Afrika baramutse bashyigikiwe nta kabuza ko ubuhahirane bwatera imbere ndetse bikanateza imbere isoko rusange rya Afrika. The purpose of this event today is to explore how we can ensure. Intego y'iyi nama ni ukureba uburyo urubyiruko, ibikorwa biciriritse bikorwa cyane n'abagore, ko biri mu bikenewe mu bucuruzi buhuriweho n'umugabane wa Afrika. Over 60% of Africa's GDP is derived. Hejuru ya 60% y'umusaruro mbumbe wa Afrika uturuka mu bikorwa by'inganda nto n'iziciriritse bikorwa cyane n'abagore. Bahanga imirimo irenga miliyoni 400 ku mugabane wa Afrika. To ignore, we have to work hard to make sure. Tugomba rero gukora cyane kugira ngo twizere kwizi inyungu zazaboneka zikazagirira umumaro abakora ubwo bucuruzi biganjemo abagore, ibishoro byabo bikiyongera ku masoko mashya ndetse bigatanga n'akazi. Denise Mbabazi, Mpambara, TV10. Ngaye nguko amakuru twari twabateguriye kuri uyu mugoroba mu izina ry'itsinda rigari ry'abanyamakuru ba Radio TV 10 bamfashije kuyategura no kuyabagezaho. Ndabashimisa Uwimana ndabashimiye, narindi kumwe na Iva Emil badufashaga mu gusemura mu rurimi rw'amarenga, ndetse n'itsinda rigari ry'abateknisiye bari bari inyuma y'aya makuru kugira ngo abagereho anoze. Mbifurize gukomeza kugira ibihe byiza, hagati aho gahunda za TV 10 zirakomeje ndetse zikomeze zibanogere. Imana ikomeze kubana namwe.